ingabo z'u Rwanda nk'uko twese tubizi zifite amateka yihariye. Ingabo zafatanije n'abaturage kugira ngo u Rwanda igihugu cyacu kigere aho kiri uyu munsi, niko bizakomeza kugira ngo igihugu kigere aho cyifuza kugera ejo. Izo ngabo rero zirinda ibyubakwa n'Abanyarwanda, kandi n'izo ngabo zirimo. Niwo murimo w'ibanze, niwo murimo wa mbere. Ingabo zikubaka kandi zikarinda n'amahoro, umutekano igihugu gikenera, ibihugu byose bikenera kugira ngo amajyambere n'ibindi bishobore kuboneka. Birumvikana rero ko buri wese agira uruhare rwe, ndetse byarushaho twese twafatanya, uruhare rukaba runini, rukagaragara mu ntambwe igihugu gitera imbere. Ibi byose ntabwo byapfa kugerwaho gusa, bihera kuri bya bindi nabanje kuvuga by'imyitwarire mu buzima busanzwe no mu buzima bw'umwuga. Byose bigomba gutunganywa, noneho za nshingano zo kubaka zikagaragara, kandi zikagaragarira mu ntambwe iterwa n'ibikorwa bigerwaho. Ndabashimira kandi mwebwe murangije amasomo, murangije amahugurwa mu byiciro bitandukanye, kuba mwarahisemo uyu mwuga. Ni umwuga ubamo gukorera igihugu, ubamo kwitangira igihugu. Ni umwuga mbese w'abashaka kubaka icyo gihugu. Ni umwuga ushimishije, uha agaciro abawurimo, ndetse bikagera no ku gihugu muri rusange. Ibindi byose rero ni ibisanzwe, ni ubuzima busanzwe, ni ubuzima bw'abantu, ni ababyeyi banyu, ni abavandimwe banyu. N'igihugu twifuza kugira, igihugu turinda ibyagihungabanya, Abanyarwanda bakabana, Abanyarwanda bagakora, Abanyarwanda bakanezerwa, bakagira ituze, bagatunga. Ubwo birumvikana bagatunganirwa. Ibi byose bishaka imbaraga, bishaka ubwitange,
kugira ngo ibyo mwarabibonye mu masomo, mu mahugurwa mwahawe, mwarabiteguriwe. Ubu hasigaye gushyira ibyo byose, amahugurwa, amasomo, ubushake bwanyu mu bikorwa, kugira ngo nimunava hano nubwo muri buhabwe wenda iminsi y'ikiruhuko, mu by'ukuri bisa nkaho nta kiruhuko gihari. Kandi niyo miterere y'uyu mwuga. Aho muzaba muri hose, mu bavandimwe, mu babyeyi, mu nshuti, urishima ukanezerwa, ugasabana. Igice cy'umutima wawe, igice cy'ibitekerezo byawe bihora biri ku nshingano z'umwuga wahamagarirwa igihe icyo ari cyo cyose. ngira ngo rero ibyo nabyo uyu mwuga mwawuhisemo mubizi, mwarabyigishijwe, ariko njye nanavuga ko ubundi bidateye ubwoba, ahubwo mwe mugira amahirwe kuba mu buzima wateguwe nk'uko mutegurwa, n'ibibazo bihungabanya abandi mwebwe mugira akarusho k'ukuntu mubyifatamo. nanjye rero nagiye guhitamo, nahitamo uwo mwuga. n'abandi bifuza kuwuhitamo turabibahamagariye, turabibifurije, turabifuriza ibyiza, turifuriza igihugu ibyiza, bizakomeze rero bibashingireho, mwumve ko ufite uruhare, igihugu ari icyanyu, igihugu ari mwe mugitunganya mufatanije n'abandi banyarwanda, igihugu kigatera imbere, buri wese agatera imbere, ntagire usigara inyuma, tukabana hagati yacu, tukabana n'abandi. turifuza igihugu cy'amahoro. Amahoro kenshi ntabwo apfa kuboneka gusa gutyo, abantu barayaharanira. hari uburyo bwinshi, hari uburyo mwateguwemo, ibyo ndumva bitazabagora kubyuzuza. tukabana hagati yacu, tukabana n'ibihugu duturanye, tukabana n'amahanga, tugahahirana, tukubahana. mbese ibyo dukwiriye kuba dukora birazwi, murabizi, ariko nanone iteka ntabwo ibintu bihora byera de. hari ubwo abantu babusanya, banduranya, ubwo ariko ngira ngo twateguriwe gukemura ibibazo nk'ibyo ngibyo mu nzira itewe n'uko ibyo bibazo biba byaje. nongeye kubashimira rero mwese kuri uyu munsi, mwebwe ubwanyu mwafashe igihe, mwanyuze mu bikomeye,
ariko muzi ko bibategurira ibyiza biri imbere. Ndashimira imiryango yanyu yabakundiye mukitabira aya mahugurwa n'inyigisho zijyanye n'uyu mwuga, bakabaherekeza, bakaba nabo kandi nibwira ko bagomba kuba bishimiye kubona ibyo mugezeho. Ubwo bazabaherekeza no mu bindi bijyanye n'imirimo mugiye guhangana nayo mu bihe biri imbere, bityo byose buri wese agere ku cyo yifuza. Murakoze cyane, mugire umunsi mwiza, mugire ibihe byiza biri imbere, muhorane amahoro y'Imana.